Namaze amenyo se wayanteyemo, waranteyemo. Wamaze. Baragushotse ngo. Erega kaso k'imbwa kari akashobuja kari hariya, kari akazingo n'ubu se buriya burinete kabukuye. Diki diki barakinobye diki diki. Ah, iki nagise barakinobye diki diki. Erega buriya Se bari kugubwira uzi wumva ibinzanye ahangaha cyangwa ufatanye irashoboje. Ubundi reka nkubwize ukuri. Mama chérie. We, hari n'igihe uzaza ugasanga noneho njye nyir'urugo nkakugigisa, nkakujomba, gushota, baraguhonda, barakutegeza, ubundi nibyo nakubwira. Wowe nahita nkwica. Gicucu 60 araye. Bansigiye amafaranga Ndi 1000. kukubaza Suwani nyokobuja. Ha, ubundi reka ngo ubundi yitwa Suwani, yitwa nde? Suwani. 60. Nyirakamana Suwani. Mu kigande bavuga ngo 113 10 muka mana we komsa ari hese. Ntabwo dusa shwi na kare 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 kagiye, ntabwo nasa na Suwani. Njye uriya nibyo nakubwiye. Nasa na Urumva? Suwani. Hari igihe uzagaruka noneho twashyuhije amazi. Yashyuhije amazi. Tute dugutera. Sasanga nayo maso yabaye mutuku ariko yarakize. Ntacyo. Cyangwa uzayoza uzagesha amazi ashyushye. Ariko barakunomya ngo. Hari iryinyo rihongotse se umbonana? Eh? Hari iryinyo se rihongotse? Barakinobye, Cyangwa ingoyi zise zicamo umurongo. Barakinobye, noneho uzagaruke sha. Noneho ngiye hari ngiye uzasanga noneho nize karate, ibintu byo gukuramo injangwe, ibintu byo gukuramo. Iyo kuramo ngo nkubwire. Ngura nkubwire. Eh? Ngura nkubwire. Ngura nkongore. Nze ntacyo. Uzi ikintu nshaka? Kujya wa mbwa kujye sha uriya mugingo uzagaruka hano noneho niba uri umugabo ubundi uje no gushotora n'abantu baba bimereye. Nashoboje buriya namuhereje. Ubundi mbasiga nkwishe. Wa gicucu. Nuko nta mbaraga ngira nge, yaba nzifite noneho ukareba ko nkubita biriya bintu nka biriya by'imigeri, nka biriya, ukareba ko njye natagushota wa mbwa we. Noneho ntaburetse ngiye guca inkoni ninayicaho ukazajya uca hano hepfo namaze no kukubona. N'ubundi nzumuye. Rukara we. Gira vuba. Urumva? Ngwino, ngwino. Salama Ruka. Iki? Ngo ruki? Se ntabwo witwa Rukara se? Njyewe Rukara? Nta n'isoni wowe ngo Rukara njyewe? Ntabwo nakubwiye ko nsigaye nitwa Damuru. Sibyo? Umva nkubwire. Nose ntabwo witwa Rukara? Umva nkubwire shida. N'undi munsi utazongera kunyita Rukara ubona asa nawe. Eh? Wa mugani. Eh. None urabona isura yanjye isa n'iyawe? Utazongera kunyita. Harya ngo urimo ideni? Ideni se ry'amafaranga make ahubwo? Ngo iki? Amafaranga imbere wowe. Njye nkuwamo ideni? Eh? Njye shida? Uribuka waza gufata ibintu hari kuri butike ukagenda utishyuye? Ibintu nafashe. Rera ahangaha rero. Nta bindi biganiro. Nafashe ibintu. Harya ubwo nafashe ikira? Gahora ntabwo mba mbyibuka kubera ibintu bisi, sinakubwiye ko ngiye gushinga business ubundi. Amavuta wajyanye warayishyuye wowe? Amavuta sinatwaye. Nyishyura nta bintu byinshi wowe. Nta n'isoni wowe uza ufate ni kwa so sha. Ako buriya Ni kwa so? njyewe buriya urumva njyewe nari nje buriya nje no kukureba ku iduka ni ukuri kw'Imana. Aha ni ku iduka wari ugiye wowe? Nubone mfite isahani. Oya, hano ni ku iduka Nari wari ugiye. mvuze ni, nari Mvuze mvuze- ngo nyishyura. Nari mvuze ni kwa ko mba ndi kuzoza. Nari nagenda Umva shida, nanayikomba. umva nkubwire, sibyo? Ibyo bintu byo gukomba utabinzanaho, sibyo? Se ndi gukomba iwanyu. Ndi gukomba iwanyu. We, ndakwereka wowe. Nyishyura, shyira ahangaha. Urumva? Shyira ahangaha amafaranga niyo nkeneye. Cyo kumbwa ngo urakomba wowe? Hejuru y'amafaranga yanjye uri kuyabyiniraho ngo urakomba. Ayo maze ubundi utangiye ukubita umuntu ataravuga n'ikibazo Ngaho vuga, vuga. Njyewe ubundi njyewe Vuga ubundi se. sinari mfite gahunda yo kuyakuzanira. Njyewe ubundi njyewe sinari mfite Gahunda yo kuyazana, wari uyazanye mu rugo, wari uyazanye. Ese wowe wafatirana umuntu, noneho n'umuntu kwanza ataranarya muri iki gitondo? Noneho washaka kubanza kurya kugira ngo nzane amafaranga. Oya, urumva ukuntu ubundi bimeze. Na senti yaheruka kuza mu rugo, arakumbaza, ahita ambaza ngo Rukara ari Senti ya? Ih! Hari n'undi mukobwa. Uhe? Hari undi mukobwa ngewe ndimo ndashaka kuguteretera, arumva. Mu bintu ugenda ukabwira iwanyu byose, ugenda ubabwiye ko nkeneye amafaranga yawe. Ubundi ngewe nari Wowe. ngufite n'amakuru. Wowe ufite inkuru wowe? Njyewe. Inkuru ubwoko ki? Senti ejo ni Senti? Si yakumbajije? Shashida, waba uri kubeshya. Oya, ntago mbeshya. Ngaho mbwira. Njyewe yaraje arambaza ngo Rukara ari urumva. Komeza umbwire sha. Njye buriya n'ukuntu njye buriya njye n'ukuntu njya nkora ibintu bya système kwaje. Urumva? Ariko mbwira utari kuri gato yo masahani. Mbwira ndi kukumva. Senti ya? Hari n'undi mukobwa. Uhe? Hari undi mukobwa njye ndimo ndashaka kuguteretera, arumva. Agakora ngo mu bintu bijyanye ngo n'indaya. Ibyo ntibikureba, sibyo? Ahubwo mbwira Cynthia yakubajije iki, yakubwiye iki, ibyo kumbaza ngo imishinga turi ntibikureba. Urumva nyine n'ubundi. Urumva njye nari ndimo nshaka kuganira nawe ngo mwumvishe ukuntu ufite amafaranga, urumva ufite n'ibintu by'ibirombe by'amazu nyine n'amazahabu. Njye nashatse kubimubwira mba mbicecetse, ndabane utazabigiraho ikibazo, ariko uwo wundi we urumva ubu ntabwo uri ibintu nshaka kumbwira ntabwo ari byo uri kumbwira. Ngaho komeza umbwire. Ukuntu njye nyine ukuntu byagenze nyine nahise mvugane ntanabakwihera bose ukijya. Abakobwa b'indaya noneho. Sinjye nshaka indaya. Nyine ngafite umushinga wazo. Urumva niwe mukuru nyine wazo. Nako niwe perezida. Urumva kandi indaya zigira amafaranga. Wakongera n'iduka ryawe ugacuruza. Dushobora gukorana na business. Urumva ubwo ahubwo komeza umbwire shaka. Waretse ko ndi kwihuta se nkaza kukuganiriza ku iduka hariya. Njye nkuzane n'amafaranga yawe. Mva nkubwire. We kinizo gahunda, sibyo? Na senti umwongezeho. Nimba bishoboka wenda nawe amafaranga niba ngombwa ubyihorere. Hari ikibazo? Ubwo madeni nyakuvuyeho. Niba bikora neza ariko nkamukuzanira. Mbuze senti ya nkazana uwundi. Nta kibazo. Nta kibazo ibyo rwose. Uravugisha ukuri? Ndakubeshyera iki? Ariko ibiryo mu bwanwa ndabona. Sibyo wowe birakureba kandi. Umuntu w'umugabo ubwanwa harya ngo sige wararongo. Oya reka ubwo reka ngende sibyo? Reka ngende ndaza kuri butike. Umva nkubwire. Ngende ndaza nyakuzaniye kandi burara. Ukibeshya. Sibyo? Iki gitwe cyawe nzagicurika muri wese. Cyane. Sawa. Uravuze ngo ngiye ngo nkwishyure. Aribisha ujye kubikora nutabikora. Ndabikora. Hako ukunda abakobwa ni ukuri kw'Imana nk'isake. Ntayo ndi buguhe. Ndayiha undi nibaje nawe uhari ndayiha. Kara yarahenze cyane muri karitsiye, kuba kidahari nta kintu kigeze ugatumbaga. Ndiha meza arasanga nayipimiye. Ndiha meza arasanga nayipimiye. Mbwa ziranoga. Ngwino sha. Hanyuma se urege kaguye guhahira iwawe. Ngaye umutwe mubi gusa. Twajyana. Ngeze rouge à lèvres gusa wagicucura ipede. Bori pede. Simunyumvira mu baturage. Ese ubundi iki ni cyane. Ndi pede. Gapedane na nyoko wambwawe. Ahubwo reka nkubaze uburyo inyamuti. Wowe ufite amenyo y'ibice. Niko. Ko gikanura n'ibipira bibiri cyagondetse. Urakonje cyane ku buryo utakwifubika. Sundi urambaza iki njyewe nyira amakara arari cyane aho. Amakara. Sizi ngo toneza nyokoboje wambaye. Njye se birakureba ubundi. Swani. Reba ipesire nk'inahangane akazi nayo vrema. Nje narize we utanyinisha. Narize kuva mu wa mbere kugera mu wa gatatu urumva. Nkora n'icya leta examen national du Rwanda. Warize. We. His wiz. Wize koza amasahani gahenera umugiro sha. Njyewe ntuzanyinishe we. Nzagukinisha. Njyewe nize na karate. Wa mugore we. Cunga neza, cunga neza. Wa mugore we. Ino bayita ngo iki? Iyo bayita ngo wasokoje ingohe urazikata igifirawundi gusa igicucu. Turi nk'iki ngiki koko gikoraye. Ubu niwe naje kwaka akazi ahantu ukora. Ndagira ngo nkumenyeshe ko naje kwaka akazi, naje guteta nyokobusha. Umutarata. Wa yakwemera. Umubumbi wose yaba amabyo ntabwo ujya uboroza igurunurunuka mu kanwa. Mana yanjye we. Uzi ko wapfuye koko. Namupfuye ntukira rwose. Uravuze ngo ngende tuwarete. Njye uravuze ngo ndi wagira ngo urahane. Njye uravuze ngo ngende ndi tuwarete, ngo njye ngo ndi n'amabyi. Ese va hano wamabyi we. Va hano ugenda ariko. Muraba hano ukuntu birata. Ubundi se njye akari ukuntu nzi ubundi njye sinari kuguhondagura wambwa we. Gato kuzobora n'ibyiso wajya umwijima. Ariko ubundi n'unkubita ubu ngubu. Ingurubera. Simumva ukuntu baba umuntu aba yamabuja amwitumiye amakaranga ngo bateke. Niko sha ubu jya ukaraba. Ugatangira ukambwira ngo njye ngo ndi imbwa ngo ndi ingegera uretse ndakurega kuri suwani wambwa tu. Igitabo kiranterera. Koma nyoko. Nkome nde? Nkome nyoko. Nta mukoma nyine rese uko ukoma nyoko hari diri ririmo ngemere ko kisa gusa n'ibyenda bicitse. Ariko ubundi ariko se ubundi wateye imbere ko wagiye wazace shoboje imyenda yatacyambara ukajya uyambara wakwambara ibyenda bicikaguritse wangurobewe. Kandi ukareka n'izi style nk'iz'abagore. Ubundi uri umupede. Uri umupede umuntu w'umujene w'i Kigali, umuntu w'umusore udasokoza. Aho nyine reka nuko reka tujye tuvuga imbwa mu mazina yazo. Nusokoza. Wogosha ingo ubwanwa bwo rwose ni hafi ya ntabwo. Niko munyangare, ko mushevu. Ko mombrevu, bitese. Dore sukura sura ukuntu oya n'ubundi nukaraba. Sura ukuntu uri kunsiga amakarage ahantu nanakorera ari abakire. Bafite n'amafaranga kandi baranambwiye ngo njye ngo hari n'igihe nzakira. Uzi ko njye nshaka no kuba umugabo wa Tsuwani. Ariko zahomesha iryinyo nyine rireshye n'irindi. Njye ubundi njye kubera njye ubundi wa mukecuru ni nyokobukwe wanjye njyewe nyokobukwe wanjye yarambwiye ngo hariya ucunze gutya igipangu ukuntu kimeze. We gacuma k'amagambo se kuri kubomborekana hano hari amasahani uri koza aha ngaha ushaka icyo wanywa byo amakara ushaka amakara njye nkora hasi genda ugaruke nyira amakara yaje ngende gucagura ameza bikagenda njye hese ngende natwaye amakara. Yego ariko niba uzashaka ukuntu wabona irindi ryinyo kandi ujye uborosa no mu kanwa mfite uburoso nagikoresha uzaze mbugure sibyo? Mfite uburoso nagikoresha nibyo bavuga mu gifaransa ngo comme ombre vous comme chez vous. Warize? Njye narize. Wize iki? Njye nize ibintu bijyanye na comment ça va bien ko niyo nciye iwanyu urumva ibiryo bihumura wabishiririje. Wize iki wanjijije? Wize iki? Ko wanjijishije ahubwo? Akoze sohoka aha ngaha nakubwiye ko nakora aha ngaha. Ushaka kwiba aha ngaha? Ntabwo baba baguhaye guhaha. Ntabwo baba baguhaye. Ubundi wakaguze n'isabune gakaraba mu kanwa. Yewe karyasi karyasi karyasi. Wapfuye ari hose disi ubwo bakubyara nyoko barahembye ngabyaye agahungu. Reba nk'umuntu wahembye nyoko rwose ngabyaye umuhungu wogosha ingohe mana yanjye we umubyeyi wapfuye uhagaze. Mbabwire sha njyewe ndi umujama nambe nanjye ndi G. Igicucu cyogosha ingohe gusa. Shida. We Shida. Ubwo wari ucyambara iki gihe wahereye? Nari nyifunga neza. Ya. Wow. Neza umva wagira ngo niwe. Yes, uraberewe ahantu hose. Tebeze neza ipantaro. Tebeze ishati neza ipantaro. Akonje nshiriramo. Ishati ntitebeje neza. Uyafungira neza. Ariko se ngufungira iki? Tebeze. Tumere nkaho ari wowe Suwani. Tumere ki Suwani? Ndakira aho dore ubwo hari wo nikote ntacyo bitwaye. Girira nyine. Ariko noneho dore aha wacishije inyuma. Ariko ntawe ubireba. Harimo ikote. Ariko ntawe ubibona. Ureba se ifunga neza neza nkweto. Igurya. Urukweto rwo hirya afunga neza. Gusa urabona ko zijya kuba nini? Oya, nzayikuriramo. Uracyakura se wowe? Oya ngo waragwingiye. Cyakora noneho ubu ngubu hari ubwo ubonye urugo rushyashya ibintu bigiye kumera neza. Bigiye kumera fresh. Ugiye gusanga ni umusozi. Cunga rero njye mvuye nko mu kazi. Ubwo hari undi mushida nyina atari njyewe. Undi mushida twangaje noneho utari njye kutambwiye se wenda atari wowe. Ingofero se, ariko ingofero wayikuramo? Ingofero yaramenze we. Ariko yishyiremo, yishyiremo. Ak'umuntu n'ak'umuntu yishyiremo. Noneho reka nkwereke ukuntu rero noneho aho mbera bosi wa kaga. Yego. Subira inyuma, noneho nindaza gusubira inyuma mpamagare mere nkande. Nkaho uhamagaye umukozi. Mpamagare umukozi. Ubwo hari undi mushida uvutse none. Tangiye guhamagara, zamukingura igipangu. Uretse gatoya ariko. Okay. Shida, ubwo n'undi mushida nyine ndi kuvuga. Shida, ngwino. Niko ni kabiri kange nkubwira ngo igipangu kurangara bibi. Ira ntago ari toilette. Wayibonye. Kirarangaye se ni muri we se? Ubundi nta kazi, ubwo akazi kaba kamunaniye nyine. Ariko nawe urumva nyine. Ntabwo navuze ngo iki gipangu njyasanga gifunze. Ntabwo ariko navuze. Ni gute igipangu kimara iminsi 3 gifunzwe? Urabona ukuntu natangiye kuba umusirimu. Wabaye umusirimu? Akazi niko mva uko niko kuri. Nta n'impamvu rero wamwegukanye. Byarangiye. Inzozi zibaye impamo. Hari ibindi se? Bose babireba, tuzashima Imana. Warasenzura iki? None wabuze iki? Yes. Ubu rero ubu ngiye kugera ku muhanda. Ndashaka kugera ku muhanda kugira ngo buriya kujya ku muhanda? Oya, ndashaka kugera ku muhanda. Nari mfite 2000 mu mufuka. Nangiye kwitoza nyine guhaha. Umugabo agomba guhahira urugo kandi nawe umugabo wariye niwe ubasha kujya mu kazi agakora akazi neza. Burango babona ku rugo iyo bariye. Ndahira. Urumva n'imvugo yahindutse. Ibi ni ibikira asa ko numva wahise ukura mwa. Wakuze. Noneho ubwo nari mfite 2. Nari mfite 2 ngiye kugera no ku muhanda kugira ngo mbaze abantu ko ibintu byose byagiye ku murongo babona ko ntangiye kuba boss. Ubwo ndasanga bimeze neza nta kibazo. Nanjye ndaba ndi kuri gahunda. Ariko ntubimubwire. Indeze. Boss. Singira umunwa muremure. Wanjye ubudozi. Mvuga ibiri ngombwa. Ubwo sawa turi ku. Ngaho gera nyira kande. Niko gahunda zimeze. Oya nta kibazo. Genda amahoro ahubwo mugabo. Cyane. Tware kabisa wa. None se hanyuma se.